nge nayo mazu nkubwira mudama president yatwubakiye nge aya mazu babibakiye bari umunabanje ngewe ndahantu bita DRC ndi umusirikare muri Congo ndi gukombata ni no bandaseka no kaguru nge n'ikimenyetso ndagifite rega ntago njya niha ntago nababwiye ko ndi second lieutenant n'ibimenyetso birari ntago meze nka bakanyonja ubwo nawe mukanyu zavuga ngo iyo nyinya ngo ni kompora rya rapigi bakurashe ni fresh. Ndabazi fenzo huno wanje. Si wanje, si byo wanje. Ndakwemera. Dore no mubebe wanje. Tugiye kuvuga ko urwego rwacu rujyoshe. Aha. Ni mushiki wa yaka. Ubundi nkugeze iwanje urumva mpite ngo icyumba urumva ariko rukimeze uzaje umanuka igisenyi ugize ucumbike mu rugo bazanye kuvugana Ramasha Patrick musaza wanje Masha Patrick none uri mwaduhaye karite ya kangahe twagwaye karite ya 400 nitwa Gasore Pacifique Nyanja y'amahoro abenshi muranzi ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku mashyuza ni Rubavu hano igisenyi ni ahantu heza hameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse ahagana ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku gisenyi kabisa ndakubwiye hano Amazing ku mashyuza Amazing Beach nahanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva tukagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vraiment muntu utaziyakirira hano ebana unapoteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufi aje tuzapfa tubisige nzovugira icyo babwira nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovo alias Maître Nzovo nanjye ndi hano igisenyi ku mazi Amazing Beach hano ku mashyuza hano haba isamake iryoshye cyane isamake nayo ya mbere noneho bagukora agafiriti noneho bagukora ibyo bita micupu ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu bakayivanamo ihiye ugahita uyidama mu mavuta ugahita uyidama buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu baragutembereza antuka vraiment muntu uturutse Kigali muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda yakirira hano Amazing Beach ku mashyuza ni imbere ya Brasserie Gato Kido. Cyana umunsi ku munsi wo kuzisubscribe no gushimira cyane abatarakora iyo ni mwanya kugira ngo ikore ibyo bashaka gukirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye ni igitondo cyo ku wa gatandatu
tuba turi muri byinshi bigiye bitandukanye tuba twasohotse mu mujyi wa Kigali tukazenguruka no hirya no hino mu misozi tujye kubashakira inkuru cyangwa show ziba zigiye zitandukanye muri bizini sawa sosho ntabwo yancika intege mu bintu byanjye amanywa nijoro imvura igwa izuba riva ndakura cyane kugira ngo ibintu bibashe kugera neza ndi mu isantere ngo ni mukanembwe bari kanembwe ni mukanembwe aho bakuze kwita ni rubavu naje cameraman ndi kumwe n'umuntu hano ndetse n'undi mukanembwe bahita kanembwe ndo mushyitsi hano azi uturutse kuri buhuru ubu turahita twerekeza he aho bita kunyundo kunyundo zovu akira nzovu ndashaka kwerekana yuko ngiye ndashaka kwemeza yuko ndakwemeza ndashaka kwerekana yuko njyewe mfite inzira bavu nkagira n'indi USA kasasi yo muri America ndayizi zovu gira hino wewe kwanza uri katagira inzu uri katagira inka uri byose uri katagira inka ukabana katagira nange kuva ungejeje iwanyu nange nzakujyana iwacu inyanzi bwami umva nge uyu munsi ndashaka kwemeza kandi tuzamutse gato mwereke kimera by'umwihariko madam his excellency watwubakiye inzu nk'abana b'imfubyi avuga ati abana b'imfubyi batagira famiye reka mbubakire so ndamushimira cyane metre nzovu ndashaka kugeza ku nzu umudamu wa perezida yanyubakiye nkaba mfite n'indi United States USA kutoka Kansas City yo muri America byaranze yaranze watangiye kuvuga ngo ni nge wakuroze ndagusengera bwa kabiri nawe uravuga ngo byaranze kujya muri America none nimba muri America byaranze ahubwo reka nshime Imana ndebe ko niyo nzuza kwingezaho ngewe mukanye turavana umujyane no kunyundo nkwerekaho nigiye primaire nkwereke naho fenenti nabayemo none kugira ngo nkwemeze yuko ngewe nkurushe n'amashuri arya wagarukiye mu wakanga mu wa munani icyongereza ujye uvuga wakigiye kunyundo wa munani wabagaho kera kunyundo niho natangiriye primary school nyiva muri Congo navuye muri Congo ngeze katire primaire ndakomeza senke primaire se sixieme wayijya kunyundo oya secondaire nago nakubeshya nawe tangufata kuko abantu bise kunyundo bazi gushushanya amagambo mbanze nkubwire nge narangije ikizamini cya leta nagikoze mu mwaka w'2000 ndagitsindwa hariya aho bita amahoko bahitaga commune kanama mpita nerekeza he mu kirashi reka dusobanurire abantu ahangaha turi ni ku gisenyi cyangwa urubavu ahangaha ni hamwe mu hantu wajyaga utemberera kera ukiri umwana oya hano ntabwo nahabaye cyane gusa haba ba buraza banjye nayo mazu nkubwira umudamu wa perezida yatwubakiye njye aya mazu babibakiye barumuna banjye njyewe ndi ahantu bita DRC ndi umusirikare muri Congo ndi gukombata ni naho bandasiyeka no kukagura njye n'ikimenyetso ndagifite rega ntabwo njya niha ntabwo nababwiye ko ndi second lieutenant n'ibimenyetso birahari ntabwo meze nka ba Kanyombya ubwo nawe mu kanya uzavuga ngo iyo nyinya ngo ni kompora rya RPG bakurashe Kanyombya niwe ujya wihara ngo ari amenyo ya Kanyombya yavuyemo ngo ni kompora rya RPG bamurashe kompora rya rukete ryagukuyemo amenyo nawe hano hari mukure wenga ibyo bita amandaragwe amandaragwe sobwo neki amandaragwe bayita mandale petit mandale naranywe cyane wahora kuriye mu birere ukaberwa mandale koko ari waturuka ni umuteto wa kilele reka dukomeze tugenda mu gihe tugiye ujye kutwereka inzu yawe ibi utembereza nzovu ntakureho kamera kamera mani ntakureho kamera ubungubu njyewe ntabwo nacumbika hano i Rubavu njye mfite ahantu ugomba gupiga igoti ahubwo wowe nagucumbikira kamera mani ntakureho kamera tugiye tuganira yaka ugiye kwakira nzovu ugiye kumwereka ahantu hari inzu yawe ndashaka kukwemeza ujyana mama kwiri mite muzanaho n'igisenge oya njye ndashaka kukwemeza ndaguha icyo akora icyumba ku buryo umunsi wavuye i Kigali niba wageze hano nta bintu byo gucumbika ngo urajya gufata rogi cyangwa se ngo ujye gucumbikisha ndaguha icyumba ariko ndabibara mbibonye oya ngwino tugende ndaguha n'igikoni wowe dukata hano ni mu makoro yaje kwarikwamo ibitagangurirwa imutegereje
Chicago. Nunda na nyura ngiye Kansas. Nunda amaze kunyura Burusi. Buri musuhuza ra kibazo. Cyagusuza ndavuze. Salamu. Meza bit. Dore uyu numuvandimwe. Eh, bari kugwa ngo welcome. Bari batangiye kuma. Welcome, welcome. Tere hari lazimi n'abaturage. Gisuhuza ra. Eh? Suhuza bite mugabo. Uyu muntu suramuzi yaka. Eh, ari babagaho tubonaga muri filime ndaga. Niwe mwabonaga muri filime. Cyane. Wabonye gute se? Dere mbabonye ndingira nza dikwiruka ngo mbasuhuze. Eh. Uyu twaneze. Uyu none nzovu turamuzi. Uyu nguyu. Uyu wese naryo wenda ndikuba ngabana taryibuka ariko nawe nzi ko mubonaga ku mafoto. Akamwana uji. Nita akamwana uji Express Mubimba. Express Mubimba. Aba yigendera. Kirose ni zira ry'Imana imva hano tutanywe urwagwa hano uraza ndanaruzamukana urwagwa kabisa hano ruhaba se ngewe nanywe urwagwa rwikanembwe hano nta kindi kintu ndanywe mitsingi ibyo bavanga mitsingi nkagurire se hano araho ruba ngo tugutu urwagwa rwose turuguri hano nantu hari urwagwa ara uraho cyangwa urwagwa mu zo vuge na gutemo na gutemo urwagwa eh muduhu urwagwa Oh la la! Yaka hano niho warereze mugaba ariko reka mabwiye uramuzimaniye wa munyamakuru yaka twebwe iwacu nta ntoki zaba nuzi iwacu inyanza nge ni nshyushya amata nkwereke ko twebwe twabatanze korora amata yarahari hani bugoye nta kibazo ariko ubwaba nibwo twikunje shajura hiye warahe ndavura rwumva gute Ndi mushiki wa yaka. Aho kanu.
Someo. Someo. Some merezere. Some merezere wa mai. Iri gotomera ndarivamo. Ya samari yawe rero. Ndavumvise rumeze rute. Ruraryoshye ariko bakagize karekare. Bakagize karekare. Bakagize karekare. Eh. Eh kandi barakarangira. None se niki angaha uru rwagwa nirwo mukunda kwimwara cyane. Cyane pe. Uru ni ngoro dushobora bagwita urugoyi. Nta kintu cyo kivanzemo. Oya ntacyo. Bagira bagashyiramo ibindi bintu ugasanga bongiyemo ibindi bintu nyine barutubu. Oya uru ni urw'umwimerere nta kindi bavangiramo kabisa. Ntabwo rukunda kwica abantu se. Oya. Iyo basinda ugasanga urabangiye. Oya uru ntabwo rusindisha rwose urarunka ukagenda umeze neza cyane. Fresh kabisa. Ari kwimara. Yes. Ari kwimara. Musome mu merezi urwago rwanjye mwabantu. Ariko se mwebwe murazimanira umushyitsi mugashaka kwikuramo. Yavuye arumaze. Ubu se rino cupa nangahe? Nangahe iri cupa? 400. Muri gurisha 400. Hano gure. Zoingana gurutse. Zoingana gurutse 400. Urubana ufite bibiri byawe. Eh bantu ndakubwiye ngo ufite bibiri byawe no kwirirwa umeze neza. Vadana utundas. Iki? Na butunda. Gutwa butunda. Eh na irahari. Butunda. Eh. Ni ndondo bwo. None uri umwa duaye karite ya kangahe? Twagwaye karite ya 400. Ari butunda. Hai na butunda. Ata butunda chukura. Kura 800. Kura 800. Iri ni 800. Kura 800. Ntabwo rwica abantu. Rumeze neza. Uwazanyaganye we yatura hano. Nyeganya yaje. Ntabwo yazava hano. Dore ndofu ndofu dore ndofu. Ruhinyahe ruhinyahe. Ola! Barazunguje noneho. Ubu ni ibitoki gusa se? Baraturasa oya mbabarira genda genda ariya kuki mutinya gupfa kandi mushaje nditwaza amabuye atandatu none mutinya gupfa kandi mushaje imyaka 60 ufite uri gutinya urupfu tugende babazana butunda none mu mudwereje ese wa mugana yakabwo ntago turibuze kugira ngo batwereke gahunda reka nzovu mugeze mu rugo iwanjye mwereke ku mudamu wa perezida yanyubakiye inzu ubu ngubu udashobora kubura urarananye ese ninde wateye mfite abashyitsi banjye bagutekera ubugari n'agasambaza sha reka dukomeze mu rugendo rwacu bigiye rutandukanye tubereke ukuntu yaka atembereza nzovu mukomeze mugende natwe kugira ngo ibintu bace kugenda neza cyane